Abanyarwanda bati: "Utaganiriye na se ntamenya icyo sekuru yasize avuze." Uyu bamwita Jens Lehmann, ni umunyezamu wahoze ukinira ekipe ya Arsenal. Abantu baramwibuka kuri ya saison ya Invincibles, kandi uno mugabo yahoze anakina ekipe y'igihugu y'Ubudage. Yagize amagambo abwira uwitwa David Raya, cyangwa se yagize ubutumwa agenera David Raya, umunyezamu wa Arsenal kuri ubu ngubu. Ayo magambo rero niyo ngira ngo tuze turebe, cyangwa se ubwo butumwa yamuhaye nibwo ngira ngo tunyuremo tuburebe bwose, tubugaruke muri ino video. Gusa nyamuneka bagira ngo nkwibutse gukanda subscribe nimba utari wayikora, wibuke kurakinga ino video, kandi wibuke no gusharinga inshuti zawe, maze tukomeze tubane twubake ino YouTube channel yacu. So tudatinze, agira ngo twinjirire muri ino nkuru, ubundi turebe byose yatangaje. Ni inkuru y'igitangazamakuru Arsenal Insider. Ubundi iyi ni igitangazamakuru cyangwa se ni website inyuzwaho amakuru yose ya Arsenal, cyangwa se afite aho ahuriye na Arsenal. Ubwira ngo uyu mugabo rero yaburiye David Raya, aramubwira ati: "Nyamuneka uramenye utazakora nk'ibyo nakoze, cyangwa se utazasubiramo amakosa twakoze 2006." Yamubwira agira ati: "Utazigera utuma bakohereza hanze cyangwa se bagusohora mu mukino, utazigera ubona ikarita itukura." Uyu munyezamu yari ari kumwe na Arsenal yatwaye Invincibles 2004, murabyibuka. Yari ari kumwe kandi na Arsenal yakinnye finali ya UEFA Champions League, ni finali yabereye i Paris mu Bufaransa. Icyo gihe barimo bakina na ekipe ya FC Barcelona. Arimo aganira, uno mugabo yagize ati: "David, do us a favor and play 90 or 95, not that gets sent off." Agiraga ati: "David, dukorere faveur cyangwa se utukorere akageste, uzakine iminota 90 cyangwa ushaka izabe na 95, ariko utazigera utuma bakohereza hanze cyangwa se utazigera utuma bagusohora." Arakomeza agira ati: "I can tell you honestly, we have missed it 20 years ago, and if you win it now, you are giving something back to the fans which we couldn't." Ati: "Mbabwije ukuri rero, mwese murabizi ko mu myaka 20 ishize, mu myaka 20 itambutse, twaragihushije, ntabwo twigeze tubasha kugitsindira cyangwa se ntitwigeze tubasha kugitwara." Ati: "Ariko muramutse mubashije kugitwara mwebwe, ti ni ikintu mwaba muhaye abafana, ni ikintu mwaba musubije abafana tutigeze dukora." Akomeza agira ati: "Maybe I didn't deliver because I got sent off, so it would mean for us, it would mean something as well." Ti: "Ntabwo nigeze nitwara neza se, cyangwa ntabwo nigeze ntanga umusaruro cyangwa se nkontribuwa uwo munsi kubera ko banyohereje hanze, cyangwa se kubera ko nabonye ikarita y'umutuku." Ati: "Ariko nyine ibyo ngibyo nabyo bifite icyo bisobanuye kuri twebwe." Arangije akomeza agira ati, witwa David Raya nawe amubona nk'umwe mu banyezamu beza bariho ko hano muri Europe kugeza ubu. Aravuga ati: "Rero akomeje kwitwara uko yitwara byose byashoboka." Arangije aza avuga ngo: "Of course, for the legend like him and all the legend playing there, hopefully we can do it for you guys." Ti: "Turizera neza yuko twese twabashyigikira kandi twaba turi kumwe namwe, tugomba kubashyigikira nk'uko twabashyigikiye muri saison." Arangije uno mugabo Jens Lehmann yagize ati: "Nimba hari umuntu ushobora kuba yahagarika ubusatirizi bwa Paris Saint Germain, ti nubwo ari akazi gakomeye, nubwo ari inshingano zikomeye, nubwo ari ibintu nyine utapfa guhita usezeranya umuntu gutyo gusa," ati "ariko nimba hari umuntu wenyine wabishobora ni David Raya nino ekipe ya Arsenal, ni David Raya n'abari abasore baba bamuhagaze imbere." Rero uno mugabo bita ngo Jens Lehmann, nahoze mbibabwira ko yari ari kumwe na ekipe ya Arsenal ubwo batwaraga Invincible, yari ari kumwe na ekipe ya. Arsenal bagera kuri finale ya Champions League. Icyo gihe yaza no kubona ikarita y'umutuku ku munota wa 20, ibyaje gutuma nyine ekipe itabasha kwitwara neza se, cyangwa ibyatumye ino ekipe ihita itsindwa ibitego 2-1, kuko yakinnye iminota igera muri 70 ituzuye, kandi hari 2-6 nyine bakina na FC Barcelona bari barimo Samuel Eto'o Fils n'abandi. So uno mugabo rero, ubwo ni ubutumwa yageneye David rero, aramubwira ati: "Icyo ugomba gukora cyangwa se icyo wamenya mbere y'ibindi byose, uramenye utazigera ubona ikarita y'umutuku kandi uzagerageze kwitwara neza nk'uko bikwiye." Ni umukino rero ugomba kuzaba ku munsi wo kuwa gatandatu ku isaha ya saa 12, ni mu minsi 4 uhereye none, ekipe ya Arsenal na ekipe ya Paris Saint-Germain kuri finali. Ni amakipe yombi yamaze gutwara ibikombe bya shampiyona mu bihugu byabo. Ni amakipe yombi kandi azongera agiye guhura. Bibutsa ko muri saison yashize muri 1/2, icyo gihe Paris Saint-Germain yari yasezereye Arsenal, yitsinze match zombi 1-0 na 2-1. Ariko noneho Arsenal yari hari iriya saison n'iy'ubu zisa nk'izitandukanye. Arsenal y'ino saison yagaragaye nka ekipe nziza mu gice cy'ubwugarizi, ko campaign yose ntiyari yatsindwa muri Champions League, yinjijwe ibitego bitandatu. Ariko nanone ekipe ya Paris Saint-Germain nayo ni ekipe nziza, gusa nanone yo yagaragaje ko ikomeye, cyangwa se yagaragaje ko ahantu ifite imbaraga nyinshi ari mu gice cy'ubusatirizi, cyane ko ubusatirizi bwayo ari bwo bumaze gukora ibitego byinshi, of course, muri ino campaign ya UEFA Champions League. Tugiye kureba rero, ni ama ekipe yombi mu by'ukuri navuga ngo azaba arimo arakina style zitandukanye. Imwe ni ekipe nziza mu kudefanda, indi ni ekipe nziza mu kwataka as well. So bivuze ngo tuzabona umukino urimo amayeri menshi y'abatoza. Ariko mbere yuko tugera aho ngaho, cyangwa se mbere yuko tugera kuri byinshi byo muri uno mukino, ari nabyo tuzagenda tugarukaho umunsi ku wundi, twagira ngo duhere, cyangwa se twagira ngo twibande cyane cyane kuri ubu butumwa bw'uno mugabo, bw'uno mu legend wa Arsenal bamwita Jens Lehmann, arimo abwira uwitwa David Raya ati: "Ibyo wakora byose, icyaba icyo ari cyo cyose, utazigera ubona ikarita y'umutuku muri iriya match, cyangwa se utazigera utuma bagusohora mu kibuga, kubera yuko turagukeneye ngo wuzuze akazi ntigeze mbasha kuzuza, uko mukora akazi we na bagenzi bawe tutigeze tubasha gukora muri 2006." Murabizi ko na Thierry Henry yigeze kuyivugaho igihe bakimara kubona tike ya finali, ari kuri Sky Sport, arimo abwira uwitwa Bukayo Saka ati: "Twatwaye shampiyona tudatsinzwe, batwita Invincibles, ariko mwe nimugende nimutware ino Champions League tuzabita Unforgettables, cyangwa se abatibagirana." So ni match ama ekipe yombi yakaniye, ni match igiye kugira amakuru menshi yo kuyivugwaho, ni match tuzagenda tugarukaho kenshi mu buryo bushoboka. Reka mbabwire ngo nyamuneka nimba utari wakanda subscribe, wibuke gukanda subscribe. Nimba wari usoje kureba ino video udakanze like, wibuke gukanda like. Ubundi duhure muri video z'ubutaha, kandi ubu nawe utwiyungeho, ujye mu banyamuryango b'ino channel yacu, tujye tubana umunsi ku wundi. Ciao.